Tumaranye igihe kirekire igitekerezo, kandi uranzi neza, iyo ngiye kuvuga ikintu mba nyimaranye igihe kirekire. Mugende munshimute uriya mugore wa Evode, mumubike ahandi mubike abandi. Ndashaka kugira ngo nshyingire uriya muhungu wanjye. Yakomeje gukurikirana amakuru ye, nsanga afite ibibazo, afite za stress, afite urushako rubi. Tugomba rero kumutegurira urushako rwiza, ejo yakaba heza. Ndabona ibibazo bisa nkaho bigiye kurangira. Njye rero numvaga Diane yasubirana n'umugabo we bakongera bakabana. Ariko ni w'igihe tumaranye ntabwo amaso aguha. Urabona njyewe Evode ndi muri gahunda n'urukundo nawe. Yaje kumenyesha ko Diane twamubuze. We fungura amaso undebe intare. Reba intare imbere yawe. Uranyumva? Kuva uyu munsi ntuzongera gutekereza Evode. Yego. Nutamwibagirwa icyo gihanga cyawe kizasigara. Yego.